Nta nimero. Nomero gute? Uretse murakuze birwane, uretse wigere guhunga iwawe se, ugiye guhunga iwawe? Oya. Umva, wimufata. Urugo rwa musore ibirugo. Kandi nawe ntukanjagaraze, kandi niwe wanabikoze. Nawe urantabaye nk'uko umugabo wawe yantabaje, ntacyo. Ni amafuti yose aba ari ayawe n'ubundi. Ndagucisha. Reka musobanure, reka musobanure, musobanure. Ubundi umugabo mwiza nk'uyu, ubundi umutesa umutwe kubera iki, madamu? Ndakwiyamye warugora, ndakwiyamye nawe, ndakwiyamye. Nakubujije kurwanya, nakubujije, nakubujije cyangwa ucyana ugende, cyangwa ugende, cyangwa Fata ugende. ibyawe, fata ibyawe. Cyangwa ugende. Wimutera ubwoba. Wimutera ubwoba, wimutera ubwoba. Wimutera ubwoba, ndabivuga. Bivuge yaje. Uravuga ibiki wagirwa umugore we? Buretse. Yaje Buretse. kumbaza umugore we n'umugabo, ndamubwira nti njye narimutse. Arabwira nti genda umureti, yaje mu rugo aramubura. Yego, amutera ubwoba. Mwihorere. Buretse. Mwihorere. Yanazamuye nakwe, tugiye gufana. Ntago sha. Tujya gufana. Maye. Bafate mwana atakuta hasi umugore w'abandi. Izina rya Yesu. Nishyira. Nishyira kabyara. Wavugishije ukuri se? Ese uruhinja wakigoryiwe na uru ruhinja. Kubita kubita nyagara. Kubita. Ndumva ndi gushyuha mu mutwe. Reka yivuge. Nta kintu Twigenge. na kimwe wakora, umunyamakuru nawe nta kintu na kimwe yakora. Ngagira icyo uvuga wowe rero. Uyu mugabo ibyo twakoranye arabizi. Aha. Aha he. He he. He he. Mufate. Reka banza. Oya, oya. Uretse gatoya. Kubita inyagara sha. Kubita inyagara sha. Oya, ibyo bakoranye urabizi. Kubita. Ibyo bakoranye urabizi. Ni kubita nyakavuka. Ayubaye kutagira imbaraga. Ibyo bakoranye urabizi. Hagarara, hagarara. Oya. Wasanga mu kinini kugira ngo batware amashovari mpaka bagere Cyangugu. Wakabimenye se nyine, wakabimenye impamvu nimutse nkamusiga. Ariko nawe waransebeje. Nibyo nkwifuriza gukurikira Kigali News 250. Nitwa Ceketu Cekecuba, kuko dukina n'abana, ukina n'abanyeshuri batandukanye mu cyo gitandukanye. Sinza kuvuga nyinshi kuko ahamagaze kuri uru rupangu mpagaze niho mama Keza ampamagaye, ambwira ati ishyano wankoreye, ibyo wankoreye, uburyo uwaneje abantu, noneho ngwino nkwereke noneho amakuru agiye atandukanye. Nari nivire mu kazi nk'ibisanzwe. Icyo mbasaba, subscribe, like, share na comment kuri Isiaka TV 250 no kuri Kigali News ni 5. Nukanamo Isiaka TV ni 5, uretse ubana channel yitwa Ku Murongo TV. Hanyuma rero mama Keza afite ngo umujinya ukomeye. Wa mugabo mwabonye rero, wa mugabo mwabonye, mama Keza yambwa atagara nganjye ni hafi kamera baba batembeje u Rwanda, ariko batembeje u Rwanda n'abanyamahanga babone ibigiye bitandukanye, batembereza u Rwanda. Mama Keza, bara mama Keza, muzuminge neza, muzuminge neza, muzuminge neza. Mama Keza, genda gake. Oui. Genda gake. Nahageze. Eh. Tugende, tugende. Ese kunyihura aka ni amahoro? Tugende ariko tudasanga yaje. Mbese ni amahoro? Gusa ntabwo nakubwiye. Nyine wabimbwa, akaba turi kuri kamera. Tugende nyine, kandi nawe ntukanjagaraze, kandi niwe wanabikoze. Nawe urantabaye nk'uko umugabo wawe yantabaje, ntacyo. Ni amafuti yose aba ari ayawe n'ubundi. Ndagucisha. Ndagucisha. Ndavuga gake basi. Wa mugabo wanzaniye iwanjye ahantu. Yego, ndabyibuka. Na wa muturanyi. Wa musore mu kazi. Wa musilamukazi. Yego. W'umuturanyi wanjye. Wabonaga ndwanirira. Njyewe umuturanyi Banza amaye umpe ibyo n'ibyo. Amaye amakuru y'uko wa mugabo yaje kumusura. Mu buhe rwego? Ubwo mbizi nese ubu niba bari mu nzu bari gukora ibiki se? None se ni gute ahamagara umugabo wanjye? Basanga bamusuye bisanzwe, nase ntabwo wamutaye. Umugabo waramutaye ariko. Ariko uko namutwara kuko se ni papa Mbere w'umwana. Kumbwira ngo wa mugore ngo wahise yimuka. Yarimutse nyine Ariko mwimuke. Tugende, tugende mbaba. Ucishe mu bigo. Kugira ngo uruse n'uduce ku marembo bagahita bifungirana mu nzu, wowe urumva ibyo bintu ari byo? Kimbere ntabwo kumana. Uko iwanjye wamuzanye mugasimbuka ibipangu n'ibipangu. Egera. Nuko we nari impazi. Reka nanjye nkucisha aho nzi. Isia, banguka. Wababonye? Kamera ubashyiraho neza. Ibiki? Kumbi. Oya, mure wese kugenda, oya buretse. Oya nyine genda. Oya kumbi. Uyu ni umuturanyi. Ande. None kari umuturanyi wawe. Oya umva buretse banza buretse gato. Si wanyanye cyagese. Oya buretse. Oya cyane si wanyanye. Nawe yanzanye. Nyine banza musubire ku muryango. Hano umara iki nyine? Oya buretse. Uyu ni umuturanyi wawe. Wanjye ukaza kumusura ute? Oya. Kuki mbonye agahita afunga? Oya, urumva? Utambonye agahita afunga. Neje kumukubaza. Kumubaza ntabwo wabonye ahantu ufite isoni. Neje kumukubaza. Ubizuminge tuzaduca agasuzuguro. Uretse gato, urapfukamira iki? Pfukamira uyu nguyu. Pfukamira uyu nguyu. Umuturanyi wawe neje kumukubaza. Sibyo mpora nkubwira buri munsi. Sibyo mpora nkubwira. Buretse. Namanitse. Ngenda yamanitse. Neje kumukubaza. Uri hano ubundi kwanza wowe. Uyu yahageze. Neje kumukubaza. Ese niyo mpamvu ese wimuka ukimara kubona umugabo wanjye. Kandi ko umuntu yimuka igihe abishakiye. Neje kumukubaza. None se muri kumwe gute? Buretse muri kumwe gute ko cya gihe urumva abaga mu gipangu kwa mama Keza. Uza kwibaza kwande se? Neje kwibaza umuturanyi. Uhunga se? Nyuma namfata basanga ari nibyo mwavuye. Oya ntabyo twavuyemo ndajamba. Neje kwibaza. Kandi wowe wese ufunga utubonye. Mwari muvuye mu nzu mu ujya hehe se? Nigire muza. Yego na 01 nimero y'uyu nguyu. Oya ntabwo na. Neje kumukubaza. Ako se mbanza umbwire none nk'abagore b'iyi minsi basigaye ari ibice. Oya ntabwo uki. Ndakura sibyo mara nkubwira. Nakubwiye ko ubasha umwana wawe uri mu nda. Bizakugora. Oya neje kumubaza. Waje. Iwanjye wahaje rero igice cy'icumi ufite. Sibyo? Waje muraryoshye uko mushaka. Neje kumukubaza. N'amafaranga yose wayaha. Ntabwo nimero yawe ntabwo yari gucamo. Isi uri kubibona. Ibintu mba nkubwira. Nimero ntabwo yari gucamo. None se buretse wenda yibasobanurire. Inomero za mama Keza ziba mu nzu iwawe no kuri wowe. Oya wasobanura ibintu uko biri. Oya sobanura ibintu uko biri se wenda amaso yo ntabwo. Oya urashaka kwiruka ntabwo wiruka. Sobanura ibintu uko biri. Urashaka kwiruka genda bamuzi. Njye naje kumukubaza. Mama ngenda bamuzi kwiruka. Kandi kwiruka si ikibazo. No kwiruka si ikindi. Wamusobanurira ibintu uko bimeze warugore. Wamusobanurira uko bimeze hano we. Wamusobanurira ibintu uko bimeze. Byumva abana. We mama Keza avuga we sobanura neza. Wisobanura uko bimeze nuko nageza. Bimusobanurire. Oya sobanura neza. Wamusobanurira warugore. Uyu nguyu yaje kumbaza nimero zawe. Urumva? Nanjye ndazimuhaye. Kandi utaruhari. Tumwumve ngo nguki. Yasanze ngo adahari. Wamusobanuriye. Aza gukora nkambe. Umugabo w'uyu umugore. Kuva kwa mama Keza ugera ahantu umva n'iminota 15. Wibirakarira. Aratwa ntahanga duhahurira. Ibyo ni mu bimubaza njye ntabwo mubimbaza kwanza. Ubwo wamusobanurira ibintu uko bimeze. Ubwo uri indaya. Mama Keza nagufashe no gukubitira umuntu hano. Dufashe igisambo none. Dufashe none ibisambo. Jana nuko ziranye nawe ntabwo ziranye nawe. Jana naje mu rugo wari uko ari umuvandimwe ari n'umuntu. Ari iki? Ari umuturanyi we. Ari iki? Umuturanyi wawe. Cyajya wambwiraga gute bro? Cyajya wambwiraga gute? Mama Keza yaranyanze n'abaturanyi baranyanga. Seru. Wamusobanurira ibintu uko bimeze warukorewe. Wabimubwiye ariko. Ese ubundi reka mbanze mbabaze. Mbanze mbibarize. Mwahanye Isiya. Banza umbwire neza. Mwahanye nimero gute? Nta nimero. Aho ngaho amuganga buretse aho ngaho buretse ashaka watuje. Mwahanye nimero gute? Bahanye nimero gute Yesu? We Yesu. Nta nimero gute? Buretse guhunga iwawe se guhunga iwawe umva wimufata warugore wamusobanurira ibintu uko bimeze. None urugore wamusobanurira uko bimeze. Isiya ndeka. Nagusobanuriye neza. Wamureka musobanurire. Mama Keza, Uretse gato amuke batuje. Umwana uzamubyara Imana imurere. Hoya. Umwana uzamubyara Imana imurere. Reka misobanure neza. Reka n'umugabo w'indaya. Reka misobanure neza. Reka n'umugabo w'indaya. Reka misobanure neza. Reka misobanure neza. Reka misobanure neza. Reka misobanure neza. Ntuzongere kumpamagara, ntuzongere kumvugisha, uzagwa no mu mwana. Niko gahunda zimeze. Nawe mugore tuza abihorere. Ubu umwana we nabibona akavuka. Naza ahangaha. Naza ajya kwihisha hariya. Reba wikisha. Kamemba mukurike bareba hano agiye no kwihisha. Ujino. Wikisha urugo. Mba mubwiye. Nusanye uri umuturanyi. Uri umuturanyi nabwiye ibyanjye byose. Ariko se ubundi reka mbanze kubaza. Ubundi umwirukana ntabwo twari duhari. Agira gute? Wajya uvugisha ibintu bikomeye. Oya, yarakwirukanye nkizira ubundi uramushaka. Ako nkizizi ngo ndenje kubaza nimero. Ndakubaza nimero yagiye. Uri kubyumva? Nabyumvishije. Ntabwo ari umuntu wangiraga inama ngo ntacyo amaze n'imwirukanye. Ubundi umugabo mwiza nk'uyu ubundi umutesha umutwe kubera iki mata? Ndakwiyamye warugura ndakwiyamye nawe ndakwiyamye. Ava mudasubirana ndakwiyamye. Nakubujije kurwana. Nakubujije. Cyangwa ucyana ugende. Cyangwa ugende. Mama kenjana nigende. Wibeshye. Nanjye nafata mama. Isi yabareka ariko ubundi. Ibyo bakoze wari uhari. Ibyo bakoze wari uhari wowe. Ziri ingaruka z'ubusambanyi. Ufite umugabo mwiza gusa. Niyo mpamvu rero. Urabona adafite nyashyi. Uburaya mwana atameze neza. Ntabwo nari nzi ubusambanyi bingana gutya. Ayagira iki? Ayagira iki? Ubwenge. Ayamenye ubwenge. None. Mboke mubara nakwinginze nanje kumubaza nimero zawe ntabwo zazi gucamo nanje kumubaza nimero zawe. Reka mu. Harimo turebye hano. Ntabwo wansaba imbabazi. Ubwo dukwiye mwana twanasanga yitabaye. Wapi? Baranuka. Bafite ubundi umuntu uvuye gukora ibyaha uramubona. Uriya ni umusilamu, ubu se uraza gusarira? Oya, tandukanye umusilamu n'umumane. Uriya mugore si umusilamu se? None se abantu bitandukanye bose bari abasilamu? Ni indyarya. Abantu bitandukanye bose bari abasilamu. Nta busilamu, abantu bose bitandukanye bari abasilamu. Reka bimusobanure. Bisobanure neza. Jewe naje kwa kuno n'umuturanyi we naje. Kandi yagukunze ngo uri naje ndamubura. Maze kuza ndamubura. Navuga ko atari byo. Je navuga ko atari byo. Waza ugacimaka. Vugisha ukuri. Uretse vugisha ukuri. Uhita ufata umwanzuro. Nimba ari nomero nizo, nimba atari nomero. Uretse. Wimutera ubwoba. Wimutera ubwoba. Antera ubwoba ndabivuga. Bivuge. Uravuga ibiki wagiye umugore we? Uretse kumbaza umugore we n'umugabo. Ndamubwira nti njye narimutse. Yego. Abwira nti genda umureti yaje mu rugo aramubura. Yego. Ibindi birenze rero. Noneho kujya mu nzu. Turimo turaganira kujya mu nzu. Mu nzu se twagiyemo musanze. Dusanga muri mu murafunga. Hanyuma urufunguzo. Bisobanure neza. Nkuru ni iwanjye. Oya nubeshye nawe aravuga. Nabivuge nawe. Uko bisobanura ariko ntabwo mbaye karibu mu nzu. Niko biri. Ntabwo ngeze njya mu nzu iwanjye. Ngeze ari gukiduza musanga ari gukinga agiye kumusanganya byonyine. Arabeshya. Agiye kwanyereka. Ubundi se kamubaza. Ibyo kuva kari Oya, ibyo kuva kari boga bijamo bitondo. Ko ari mwiza. Bijamo nyakwesha urwiri iboga. Nguri iboga. Nyakwesha urwiri. Nyakwesha urwiri. Nyakwesha urwiri iboga ribonye. Mwiza kuzimanganya ibimenyetso ubizimanganya. Wakwesha urwiri we iboga ribonye. Ibyo bintu ukomeza ibivuga. Baya boga. Nguri umuntu w'umuntu. Uratukana nta n'isoni ufite. Ngo ubundi rero uri umuntu. Uretse gato. Aba ni abadamu. Kandi abadamu ntibagakorwaho. Reba ujye usenyeye wangirwa umugore we. Ngo nguki? Wakesha urwiri. Ngo nguki? Arabivuga byose. Kavugisha idebe, uravuga ivuga. Mene ibanga rate. Mene ibanga. Amutera ubwo. Mwihorere. Mwana zawe wenda tujye gufata. Ago sha. Tujye gufata. Maye. Bafata mwana atakuta asa umugore w'abandi. Izina rya Yesu. Nishyira. Nishyira kabyara. Nishyira kabyara. Isiyaka. Barabafunga man. Reka nishyura. Uretse gato. Umugore yigira reka mwivugane. Bivemo ubundi wowe ubundi. Reka mwivugane nyengereza. Oya. Reka mwivugane nyengereza. Bakize mano. Ono kamera twigendere mu Kamera. Ubu mwajya dutandukana, ntabwo mwirutse. Wari utwishe cya gihe. None bahanye nimero gute se? Kamera. Wane ni bogari. Kamera. Gende. Kamera ntabwo wayinguriye. Kamera bacunga. Ndayireba humura. Igendere. Kamera. Reka nigendere. Ahita atangira kurwana, sibyo? Uhita utangira kurwana agiye kubivuga. Mama Keza yanaguceka none aha ngaha. Oya, ntabyo. Mukorera twitira ko batagufunga. Urangije. Mukorera twitira. Umugore mubaze neza. Urangije bigenze ute? Erega isana afite uriya Nyine mugore. birangije bigenze bite? Birangije bigenze bite? Ufite n'isoni. Utangiye gutora amabuye. Wavugishije ukuri. Uriya mugore arafatiranye. Wavugishije ukuri se. Ese uruhinja wa kigoryi na uru ruhinja. Kubita inyagara. Kubita. Wese hano ntabwo ari wawe umusambanyi. Arafatiranyije. Umusambanyi ni reka rero ngusaba ikintu kimwe. Uriya mugore aza kwifungiranya muri wese. Ntiwongere kumukoraho, reka tubwire ukuri. Arafatiranyije uriya Reka tubwire uko twigendera. Njye ntabwo nongeye kumukoraho. Ujya kumukoraho. Icara hagarara hirya. Nawe hagarara ngaha. Ujya kumuzana muri wese. Umuratse baratinye kumuhiga. Muzane. Akira n'ingofero yawe. Abagabo b'indaya ba. Ubona ukuntu gifite isoni. Yewe, reba ye. Aho kamerama, ubibibona? Oya, birakubeshyera Nawe hata. umugabo sha. Aho kamera wakora urwo rukamera. Wajyana bagukubita akavuki. Kamera. Ahubwo uyu mudamu yaragowe. Nabibonye. Yahunze agiye muri wese kubera impamvu. Reka wibeshye urenga aho ngaho. Ubwo uyu mubyeyi arihangana. Ahubwo naragwa. Wibeshye amakuru ngende umugabo ugeze gato. Ahubwo nari amabuye. Reka vuge. Nari amabuye. Reka vuge. Ntumukore. Ntiwongere kumukora. N'abaturanyi Ntiwongere bawe. kumukora. N'abantu baje. Ha? Ubivuge rata, ubivuge. Nivuge. Nabo barabizi. Ikora. Kamera mwegere twumve. Bamwumve. Oya, tanga amakuru wowe. Tanga amakuru ko byagenze. Nta cyago twahumura. Nateye ibiki? Sha noneho Nta cyago ukoreho. Ese ntagupfire. Noneho nimba uri umusore. Nimba uri umusore none. Uko byagenze, Twerekane uko ibitura byagenze. twese. Tubyerekane twese. Tubyerekane. Noneho umukoreho. None ajya kuvugisha ukuri. Vugisha ukuri rata. Vuga rata. Kandi ntabwo naguherekeje. Ntagukange. Nakura amahane aho ngaho. Yakuvugishije idebe, vuga uko Ceceka. byagenze. Uyu mukanga. Uramukangira iki? Kavugisha inuru n'ibirenge, vuga uko byagenze. Nta n'isoni. Wajya ugira ikinyabupfura ubundi. Ikinyabupfura se Abagukurikira kugira ngo uce amazina. Si muriya kuntu mwamugize. Reba. Si uriya kuntu mugize. Reba. Gusa agiye Ntabwo gukora. se ari uyu nguyu. Uwo munwa nawe urebesha umushaka, uwo munwa nawe urebesha umushaka. Vuga uko byagenze. Mundi muti. Nyakwihesha urwiri, vuga uko byagenze. Uretse gatoya. Isi ya. Ndakumva nkakwikiriza. Ndakumva nkakwikiriza. Nakubwiza ukuri, nakubwiza ukuri. Nakubwiza ukuri. Nkora iki? Mama ke. Ndumva ndi gushyuha mu mutwe. Reka yivuge Nta kintu twigende. na kimwe wakora. Umunyamakuru nawe nta kintu na kimwe yakora. Ngagira icyo uvuga wowe rero. Uyu mugabo ibyo twakoranye arabizi. Aha. Aha, he. Ehe, hihe. Ehe, hihe. Oya, Mufate. Reka manza. Oya, oya. Uretse gatoya. Oya. Mwakoranye arabizi. Oya, ngwino hano Oya, ubivuge. umva, Wihunga, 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 garuka. Wihunga, garuka. Garuka. Wanjye gira. Kubita inyagera sha. Kubita inyagera sha. Oya, ibyo mwakoranye arabizi. Kubita. Ibyo mwakoranye. Ni kubita inyakavuka. Ayubaye kutagira imbaraga we. Ibyo mwakoranye arabizi. Oya, arabizi. Oya. Hagarara agahambirwe. Ibyo bakoranye arabizi. Oya. Umva nabihore. Ibyo babihore. Bakonye ibiki wabivuze. Wowe hagarara se. Hagarara. Hagarara, nyine hagarara. Hagarara, ibyo mwakoranye arabizi. Wowe hagarara. Mwakoranye ibiki? Mwakoranye ibiki? Nabibasobanuriye byose. Oya, mwakoranye. Nabibasobanuriye byose. Hano mu mudugudu hano barakuzi. Oya, oya, uretse. Nabibasobanuriye byose. Aba bantu bose bari aha barabizi. Mwakoranye ibiki? Reba. Mwakoranye ibiki? Bivuge. Rwose N'ubutuje, n'ubutuje. Uretse gato, uyu nk'umugore wawe. Wihunga. Umugore wanjye mbese Urajyayo. mwakoranye ibiki? N'ubutuje. Aratuje. Mwakoranye ibiki? Yamfatiranyije. Nyine mwakoranye ibiki? Yamfatiranyije. Emera icyaha Yampaye ikinini. Icyaha usanga Igiki? Yampaye ikinini. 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 kiza gute? Kuko adahari ngo Nishunuka ntazi uko bibaye. Ibiki? Yampaye ikinini. Ubu nawe yataye inda. Yaguhaye ikinini. Wahageze ute? Yampaye ikinini. Inda nazo zagiye. Kubita imbwa bijya kumenya kuvuka. Hambirwa. Ku Rwanda. Ngende itahe. Yamuhaye iki? Tutahe. Kinini. Arabeshya. Ngo byabaye. Usanze se yataye ubwenge. Reka reka. None se nyine. Wasanga yamuhaye ikinini kugira ngo batware amashovani mpaka bagere Cyangugu. Wakabimenya se nyine. Wakabimenya impamvu nimutse nkamusiga. Ariko nawe waransebeje. Oya, boga rw'i Kigali ngo bere. Urabizi. Urabizi. Nuko urakoze. Reka rero ngucire umugani. Ntabwo nanjye bibaye. Nuriya mugore burya kubuse nibyo bibaye. Reka nkubwire. Cya twarumva ngo tumuhombe twese. Reka nzarebe izakurikira n'akazi kanyu. Kamerama. Tugomba kwerekana ibyahishwe noneho. Reka mbanze nkwe. Ibibereye hano rwose n'ibitangaza. Buretse gato ntiwongere gushyiraho kamwe. Mama Kenge si wamamagaye. Si wamamagaye. Yakire. Si wamamagaye. Genda izawe nanjye ngenda izawe. Nanjye nuko. Sibyo? Ariko nizere ko. Genda izawe nanjye ngenda izanjye. Sawa. Sawa rwose pe. Aha. Okay. Ibigori by'abandi se ugize gutyo warabihinze. Ubyishyure nawe warabihinze. Ko nanjye azageza imitiki. Azibye nawe ubonye ko umugabo bamuzibishirize mu nzu z'abandi. Arawa. Kuntu uri mwiza sha. Ubu se bakujijije iki sha ko na nyashu zifite. Uri n'umugore mwiza baba we. Hari akana gato mukore imyitozo mujye muri gym sira kama. Ibintu ubonye komantere amasegonda 15. Ibintu bwa mbere mbibonye ntago kuva nabaho nava Kenya nabona na Diamond nkamutsinda n'ubwa mbonye ibi bintu. Wabona nande? Na Diamond nkamutsinda. Mwarahura mutsira Diamond. Ipe ariko urubanza rwe bananiye. Umugore tari umugore. Eko ntari igitomo sha. Ariko baranyishe. Ni igitomo kandi aka kanya urumva hari n'indi nkuru wamamagariye sha. Inkuru zose hari umva nkubwire indi nkuru wamamagariye ndagenda meze gutya. Kuri telefone hari indi nkuru wamamagariye. Wa mujya ngo ari umutinganya. Urumva Matsiko uwo bita Matsiko wuriye ibiti wambaye pampa wagize ibiki. Bampa icyo bita breaking news. Icara ku igare rero nkutware. Tugende. Ubu turi ku igare urumva? Ku igare nkutware ndagenda meze gutya nacyo nitayeho. Uko abadukorera n'abafana bacu. Yego. Ni n'abakunzi bacu. Bakoze subscribe kuri Kigali News 500 no kuri Saka TV 500 ngo Matsiko ngo yasuye n'umukobwa. Ese wari umutinganyi ubutinganya buvuyemo burundu koko? Ufite amakuru? Twagiye se bikagira inzira. Twagiye mu nzu. Twagiyeyo. Naho tujyeyo. Niba uhazi. Kimyuka nshiranye. Twagiye hoya tugende turashyiramo umucanga mu mapine. Iki? Turashyiramo umucanga mu mapine. None gurdu muniza gugonda amaturahindura indi. Nta kibazo. Gusa akeneye kwamamaza akeneye kugudutuma. Nomero yanjye iri kuri screen. Yego niyo ngiyo. 82 28 0395 aho uzadutuma hose. Pe. Tujye kureba Matsiko. Twagiye. Mukatize tugende.